Ubu butumwa mubugezwaho na Ministry of Unlimited Holy Ghost. Muri kumwe n'Amahoro Dieu d'amour. Umuzingo ni uwa kabiri witwa Kuza k'Ubwami bw'Imana. Ubuntu n'amahoro bituruka ku Mana Data wa twese watanze umwana wawe Yesu Kirisito, ndetse no kuri Yesu Kirisito witangiye ibyaha byacu, ndetse no ku Mwuka Muziranenge ugumana natwe, kubeho wowe n'abawe ndetse n'ibyawe byose. Icyigisho cya 259, turacyari kwiga ku butumwa bwiza bwa Yesu Kirisito. Reka dusenge. Data wa twese uri mu ijuru, izina ryawe niryubahwe, ubwami bwawe nibuze, ibyo ushaka nibitubeho nk'uko bibaho mu ijuru. Mu izina rya Yesu Kirisito, Mana ishobora byose, tugiye kumva ijambo ryawe. Turasengera amatwi yacu ngo afunguke, Mwuka Wera, amaso yacu yahumure, imitima yacu uyifungure, ubwenge bwacu bufungure, kugira ngo byitegurire byose hamwe ndetse n'imibiri yacu kumva no kumvira ijambo ryawe. Duhe imbaraga zo gushyira mu bikorwa ibyo twigishwa nawe. Duhe imbaraga zo gushyira mu bikorwa ibyo tumenyeshwa n'ijambo ryawe. Duhindurwe n'ijambo ryawe, twubakwe n'ijambo ryawe, dutekereze uko ijambo ryawe ritubwira, dukore uko ijambo ryawe ritubwira, mu izina rya Yesu Kirisito. Uhabwe icyubahiro Data wa twese, ushyirwe hejuru Mana ishobora byose, ushyirwe hejuru Mana y'urukundo, ushyirwe hejuru Mana ishobora byose. Haleluya. Mu izina rya Yesu turagushimye, ushyirwe hejuru Data wera. Amen. Mwiruka ibice 15 umurongo wa 22 kugeza ku wa 24, Bibiliya iravuga ngo: ariko se abwira abagaragu bati, mwihute muzane vuba umwenda uruta iyindi mumwambike n'impeta ku rutoki n'inkweto mu birenge, muzane n'ikimasa kibyibushye mu kibage, turye twishime, kuko uyu mwana wanjye yari yarapfuye none akaba azutse, yari yarazimiye none dore arabonetse. Nuko batangira kwishima. Umwana w'ikirara, umwana wazutse. Kure wagera habaho, uko ubuzima bwawe bwakwangirika kose, nubwo wowe wakwitakariza ibyiringiro byose, kwihana gutuma Imana itubonamo agaciro kenshi cyane. Uriya muhungu we watakaje ibye byose, muri we yiyumvagamo ubugaragu, ntiyaracyiyumvamo ubwana, ntiyaracyiyumvamo nk'ukwiye kwitwa umwana. Niyo mpamvu kuri we icyo yifuzaga kwitwa cyari umugaragu. Nyamara se akimukubita amaso yamugiriye impuhwe. Nubwo umubabaro wari waramugize umugaragu, nubwo ibyaha byari byaramugize insuzugurwa n'imbata, urukundo se yamukundaga abonye umuhungu we agarutse iwe mu rugo rwamuhinduye umwana nanone, ibintu we ku giti cye atiyifurizaga, atibonagamo, atanishakiraga. Imana ishimwe. Mu Bakorinto ba kabiri ibice 5 umurongo wa 17, Bibiliya iratubwira ngo umuntu wese iyo ari muri Kristo aba ari icyaremwe gishya, ibya kera biba bishize, dore byose biba bihindutse bishya. Ibyo biri mu Bakorinto ba kabiri ibice 5 umurongo wa 17. Ngibyo iby'urukundo rw'Imana rukora. Kwihana kurakumenagura maze kukagucisha bugufi ku rugero wumva nta cyiza ukwiriye. Ndabisuramo. Kwihana kurakumenagura kukagucisha bugufi ku rugero wumva nta cyiza ukwiriye, ariko urukundo rw'Imana nirwo rukugira icyaremwe gishya, rukakwambika icyubahiro no gukomera bisimbura ibyo watakarije mu byaha. Ntabwo wataye agaciro, ntabwo ibyawe byari byarangira, ufite agaciro mu maso ya so. Kwihana mu izina rya Yesu bizakwambika ikuzo n'icyubahiro utigeze ugira mbere. Imana igusezeranyije kuguha ibiruta kure ibyo watakaje niwemera kwigarukira. Reka dusenge. Mana Data, turagushimye kandi turaguhimbaje, izina ryawe nirishyirwe hejuru kandi nirihabwe icyubahiro. Turagusenga iki gitondo tukwinginga kugira ngo uduhe kumvira ijwi ryawe duhamagara, kandi turagusaba ngo Uwiteka turingingirane abandi nabo bakinangiye imitima yabo, kugira ngo nabo Data babashe kumvira ijwi ryawe ngo nabo baguhindukire. Yego, ibyaha birimo birarimbura abantu, ibyaha birimo birayogoza abantu, birabica, ariko kwihana ijambo ryawe ryagarura abantu icyubahiro n'ikuzo. Ngaho rero Uwiteka, tugiye neza twese, twe nabo, kugira ngo uduhe guhora twumva ijwi ryawe, abatararyumva nabo ubahe kuryumvira, kandi mu izina rya Yesu Kirisito, kugira ngo duhindurwe n'ijambo ryawe, kugira ngo duhindurwe n'imiburo yawe, kugira ngo duhese nk'uko ushaka, ndetse rwose duse n'ijambo ryawe. Urera cyane kandi urakiranuka, ufite imbaraga nyinshi kandi urakomeye. Dushyize hejuru izina ryawe, urakoze. Ubwami bwawe ari bwo butuzaho, ibyo ushaka ari byo bitubaho, kandi izina ryawe ari ryo ryubahwa. Mu izina rya Yesu urakoze Data, amen. Isezerano ry'umunsi turarisanga mu Bakorinto ba kabiri, ibice 5, umurongo wa 17. Haravuga ngo: "Umuntu wese yari muri Kristo aba ari icyaremwe gishya, ibya kera biba bishize, dore byose biba bihindutse bishya." Ibyo biri mu Bakorinto ba kabiri, ibice 5, umurongo wa 17. Imana iguhe umugisha wo kwifatanya natwe, Imana iguhe umugisha wo kumvira ijambo ryayo, Imana iguhe umugisha wo gutegera amatwi ibyo ivuga. Ndakwingingira cyane ngo umwuka w'Imana akuzure, ndakwingira cyane ngo imbaraga z'Imana zikuzure, ndakwingira cyane ngo urukundo rw'Imana rukuzure, ndakwingira cyane ngo Imana ikuzuze gukiranuka no gutungana no guca bugufi n'ubunyangamugayo. Ndakwingira cyane ngo Imana ishobora byose ikuzuze ubwenge bwose n'ibindi byiza byose bituruka mu ijuru. Ndagusabira ku Mana kugira ngo Uwiteka Imana ishobora byose ubwuzu ubwami bwayo, imbaraga z'Imana zikuzure, ubushobozi bw'Imana bukuzure. Ndagusaba ngo ubushake bwayo bukubeho. Haleluya! Ndagusaba ngo ibyo ushaka gusa ari byo bikubaho. Ndagusabira cyane ngo izina ryawe rihabwe icyubahiro mu buzima bwawe. Mu izina rya Yesu ngusengeye, nanjye nisengera, Imana iguhe umugisha mu izina rya Yesu Kirisito, amen. Ushobora kudusura kuri uru rubuga rwa Facebook cyangwa rwa YouTube, ugasangiza inshuti n'umuryango wawe ijambo ry'Imana. Buri munsi haba hari icyigisho. Soma kandi wumve buri munsi ijambo ry'Imana. Bidashidikanywaho urabona ukuboko kw'Imana mu buzima bwawe. Yesu aguhe umugisha kubwo kubana natwe. Imbuga za interineti wakoresha mu kudusura urazisanga munsi ya videwo. Ubu butumwa butegurirwa na Ministry of Unlimited Holy Ghost, mwabugezwagaho na Mahoro Dieu d'Amour. Ubuntu n'amahoro bituruka ku Mwami Yesu Kirisito bikomeze kubana namwe, kandi Umwuka Wera ababashije gukomeza gukora ubushake bw'Imana mu buzima bwanyu bwa buri munsi. Amen.